ingaruka zijyanye n'ubuzima zishobora kubivamo. Urugero, urupfu, risk. N'amategeko ntateganya ibihano kimwe bitewe n'ingaruka byateje, cyane nk'uwafashije cyangwa nk'uwashishikarije n'ibindi kuyikuramo, n'uwagiye inama. Binabujijwe cyane, nabyo tuzagenda tubigarukaho ntitwavuga byose. Hanyuma ubumuga budakira harimo nko kutabyara, gutakaza ingingo zibyara, cyane cyane ko ibyo bikorwa kenshi bitari professionnel, kuko biba bitari muri za mpamvu za exception eshanu. So ubumuga, urupfu, igifungo, gutakaza ibete n'ibindi bishamikiyeho. Ikindi rero mu buryo sociale gikomeye cyane nuko ubwo mpise njya nihuse nkajya aba ni nabo rero kenshi yaba abagaragara nk'ababasambanya cyangwa se nabo ubwabo, nyuma yo kwisanga muri izo ngaruka zose hazamo tendansi yo gukuramo inda. Byose bishingiye urumva umuntu yatwise. Aha rero ari naho mbwira natanga n'ubutumwa ku bantu bose. Ibi ni ibintu bireba buri muntu wese, ntabwo ari bakunzi ba KOP. Rero twongeye kubasuhuza tubifuriza ukwezi kwa 11 tukugezemo hagati, kuvuga umwaka usigaje iminsi 45-46. Twizera ko tuzawurangiza neza nkuko twawutangiranye. Imbere yanyu rero uyu munsi nari maze iminsi mbibabwira ko dufite abantu b'abafatanyabikorwa, abantu tugomba kuzajya dufatikanya muri kano kazi. Imbere yanjye hari Delphin Mukunde, naramubabwiye nubwo ntababwiye amazina. Ni umuntu ufite ubunararibonye mu bumenyi, mu bijyanye n'ubuzima, mu bijyanye n'amategeko, mu bijyanye n'uburezi. Mbese dukunda kuvuga ngo ni inzu y'ibitabo, azi byinshi, yadufasha no kuri KOP, kandi nzi ko mukunda abantu bafite ubumenyi batanga. Delphin, ndaguhaye karibu rero. Murakoze cyane. Twari tubaze igihe dupanga bikanga, iyo bitishwe na gahunda bikicwa n'imvura. N'uyu munsi yaramutse, ariko twagerageje kuyimenamo kugira ngo tubashe gukora. Muri make, yes. Uzamura ijwi hanyuma wibwire abadukurikiye. Rero Delphin Mukunde ni muntu ki? Urakoze bwana Karegeya. Amazina nayo ni Delphin Mukunde. Mfite icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bumenyi bw'amategeko, byo twita bachelor's degree with honor in art of law. Hagira rero with honor kazanamo iki? Nkunda mbyumva nka simenye ibyaje. Ako ni classification y'uburezi, y'icyiciro cy'uburezi. Hari n'ibindi bitaba bigafite classification inyito ya diplome cyangwa impamyabumenyi umuntu afite. Hagira rero n'icyiciro cya mbere cya kaminuza mu bijyanye n'ubuforomo, mu ishami ry'ubuforomo n'ububyaza. Ubwo iyo ni tuyita departement, ariko faculté ni y'ubuzima. Hanyuma nkaba naragiye nkora ubushakashatsi butandukanye mu bijyanye n'uburezi, yaba ubushakashatsi bwite cyangwa ubushakashatsi mfatanyijemo n'abandi n'ibindi bigo bukora nk'umuntu ushingirwaho mu gutanga amakuru. Nkaba rero ikindi mfite n'ubundi bushakashatsi bwite ndetse na experience mu bijyanye n'iyobokamana, nabyo binyuze mu buzima bwanjye bwite aho nanyuze, ndetse n'amashuri. Hanyuma rero ikindi nuko muri ibyo byose navuze nagiye participa cyangwa se ngaragara mu bintu bitandukanye bijyanye n'ubuzima. Ubwo ibyo byose navuze, yaba uburezi, yaba amategeko, yaba iyobokamana n'uburezi, bijyana cyane n'imibereho y'abantu myiza, ndetse yaba uburenganzira bwa muntu mu mategeko twavuga, yaba uburezi bwiza, yaba ubuzima ubwabwo bwiza. N'ubundi ni ibintu tuba bya buri munsi, nsaba ko twabirebera muri iyo ndorerwamo kurusha kubirebera
mu masomo ubwabyo. Murakoze. Delphin, uzi byinshi tuzagenda tuganiraho, ariko reka mpere kugira ngo nkumenye. Hari ahantu nabonye video yawe uri umuntu munini cyane, no utarabyibuha ahubwo uvuga gakeya, ariko hari ibintu usobanura bifatika, ngira ngo byari ibijyanye n'amategeko. Watwibutsa byari bijyanye n'iki? Ibyo uranyihanganira ndahera mu Cyongereza kuko ari iyo mazina ifite nka programme, ndagerageza rero kugenekereza kubisobanura mu Kinyarwanda nyuma gato. Ibyo bijyanye n'amategeko ni ibyitwa International Humanitarian Law in event of armed conflict and protection of refugee in that event also. Ubwo bivuze iki? Bivuze ko ari ukurengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, cyane cyane mu bihe by'intambara ndetse n'uburenganzira bw'impunzi. Byari ibyo ku rwego rw'igihugu, ngira ngo niho bihera, ndetse no ku rwego rwa Afurika. Mbihereyeho rero akaba ari naho dufite ubwo iyo yari sesiyo ya 2024 umwaka ushize. Byagenze bite? Byatangiye bite? Birangira bite? Ni irushanwa ritegurwa na Komite Internationale ya Geneve cyangwa se Seychelles. Yego, Croix Rouge. Yego. Iryo shami rya Seychelles rishinzwe kuhuza abatatanye mu bihe by'intambara, ndetse bafatanyije na UNHCR cyangwa se HCR uko abantu bamenyereye kubyita. Yego. Ubwo rero ni irushanwa rihuza amakaminuza yose mu Rwanda y'amategeko, ndetse n'inzego zindi yaba iza leta na societe civile zireba n'amategeko ariyo yose. Ubwo ni ukuvuga ngo harimo inzego cyangwa Minisiteri y'Ingabo, polisi, ubugenzacyaha, amashuri, Minisiteri y'Ubutabera ubwayo, iyo Seychelles, iyo Seychelles, iyo HCR, hagamijwe kuzamura ubumenyi bugendanye n'ayo mategeko abiri arengera impunzi ku rwego mpuzamahanga, ndetse n'arengera uburenganzira bwa muntu mu bihe by'intambara. Rero iryo rushanwa muri rusange nirigamije kuzamura ubumenyi mu myumvire abo bantu bose abarebwa n'ayo mategeko. Hanyuma 2024 ryari ribaye ku gihe cya ishuri ya kangahe? Iyo yari sesiyo ya 8. Yego. Mu Rwanda. Yego. Ndetse tugira amahirwe yo gutsinda ku rwego rwa Afurika, kujya ku rwego kwa Afurika, gutsinda ku rwego rw'u Rwanda, ariko no kujya guhagararira u Rwanda ku rwego rwa Afurika. Nubwo ntibuka inshuro bibaye neza ku rwego rwa Afurika, yaba ari 23 ku rwego rwa Afurika. U Rwanda rwo byari inshuro ya 8, urwego rwa Afurika ari 23. Wowe wabyisanze mu terero? N'ubundi ibintu byose bigendera ku bushobozi, yaba abakureba n'icyizere, ariko nabyisanzemo kuko nari umunyeshuri mu mategeko umwaka urangiza. Yego. Rero ni yaba jyewe, yaba ishuri na timu twari kumwe y'abandi bantu babiri, tubona ko dufite ubushobozi bwo gufatanya n'abandi muri icyo gikorwa cyo kuzamura ubumenyi. Hanyuma rero tugenda tugira n'amahirwe yo gutsinda, ariko twongera n'ubumenyi. Icy'ingenzi aho jye mbona ari ubumenyi kurusha amarushanwa. Ni nayo ntego nyamukuru y'ayo marushanwa. So ni ubwo buryo, nuko nari umunyeshuri mu mategeko. Ni ukuvuga ngo abarushanwa abari abanyeshuri muri za kaminuza, kaminuza zose zo mu gihugu, ndetse abatsinze mu gihugu bakazamuka. Mu gihugu mwatsinze muri kaminuza zingahe? Mugera muri Afurika bigenda bite? Tunyuriremo muri ibyo kaminuza imwe, ariko twitabiriye amarushanwa turi kaminuza
ngira ngo 5 mu Rwanda z'amategeko kaminuza zose zifite amategeko mu Rwanda. Hanyuma iyanyiratsinda hakurikiraho iki? Hakurikiraho kuzahagararira noneho igihugu kimwe n'abandi bose muri Afurika batsinze mu marushanwa nkayo imbere mu gihugu ku rwego rwa Afurika yabereye Nairobi muri Kenya. Naho rero tugira amahirwe yo kubona igihembo cyitwa the All Africa the Henry Dunant Prize in All Africa IHL International Humanitarian Competition Nairobi niko iryo baryise. Henry Dunant ubwo ni Henry Dunant umwe washinze binahura cyane rero niwe fondateri w'icyo gihembo. Niwe fondateri siwe w'icyo gihembo gusa niwe cyitiriwe ahubwo w'imiryango nka Croix Rouge nka Seychelles ndetse yaninspiye rwose ama organisation atandukanye areba ubwo burenganzira bwa muntu mpuzamahanga ndetse n'amategeko. Icyo nari nibagiye gikomeye cyane nuko rero wenspiye amategeko amasezerano y'i Geneve ujya wumva Geneva Conventions ariyo amasezerano y'i Geneve yabayeho biturutse ku gitekerezo cya Henrico Dina. Henrico Dina yari afite iyo initiative yo guteza imbere uburenganzira bwa muntu muri ibyo bihe ndetse ibyo twita humanitarian support muri ibyo bihe aide humanitaire donc ibi imfashanyo zibungabunga uburenganzira bw'ibanze bwa muntu cyane cyane ko muri ibyo bihe hari mu ntambara ya kabiri y'isi bukunda no kuha sinzikarira cyane nimba iryo jambo nakoresha ariko bukunda kuhabura cyane mu bihe by'intambara uburenganzira bwa muntu yaba ubw'abagore yaba ubw'abana yaba ndetse ayo mategeko ararenga akanashyiraho no guproteja ibindi bitari abantu ariko bifitiye abantu akamaro. Nk'ibiki? Urugero ibiranga umuco wabo, ibitaro, amashuri, ibikoresho bya communication buriya nabyo bifite uburenganzira bifite biri protected, bigomba kubungabungwa mu bihe by'intambara. Gusa rikagena ko ibiba atake cyangwa ibiba military targets ari ibikoresho gusa cyangwa ahantu gusa hakoreshwa for military advantage. Eka urugero mu ntambara ntabwo uko aya masezerano abigena nubwo ibitaro byaba bikoreshwa n'abasirikare ubundi bibujijwe ntabwo bigomba kuraswaho kuko ntabwo intego y'ibanze yabyo yatumye bijyaho si intambara ni humanitarian support cyangwa se kubungabunga ubuzima bw'abantu ndetse n'uburenganzira bwabo bw'ibanze. Rikagena ahagomba kuba atake urugero nk'ahantu gusa intego yaho yibanza ari ibikorwa bya gisirikare. Ubwo ni kimwe n'imodoka rero zijyanye ibicuruzwa amazi biki byose none ibicuruzwa ibyo kurya amazi biki ibyo byose nabyo nazo ntizigomba kuba ataka. N'iz'abaganga ni mpamvu za ambulance ahantu h'imirwano ziba zigendagenda no kuzataka ubwo nibyo biza mu byaha by'intambara n'ibyibasira inyoko muntu. Itegeko riraremereye. Hanyuma ku bijyanye n'imico y'abantu waruvuze imico y'abantu za mize insengero ibyo bita cultural heritage. Urugero na UNESCO irazifite yego cultural heritage no mu Rwanda insengero parike nationale ibidukikije burya nabyo bifite uruhare rukomeye mu mibereho y'abantu myiza. Yego hanyuma igihembo mwarakibonye mu kivana Nairobi mu kigeza mu Rwanda cyakiriwe gite kiri gufasha iki abanyeshuri b'inyuma yanyu? Cyakiriwe neza mpereye ku banyeshuri ni amarushanwa akomeza kuri ubu ni
ni inshuro abandi abanyeshuri bava muri kaminuza nizeho nibo batangiye guhiganwa. aha baratsinze ubu amarushanwa yo mu rwego rw'igihugu yararangiye, ariko ngarutse ku gihembo ubwacyo icyo kivuze nuko natangiye mvuga ko ibintu byose abantu biga bikwiriye kugira uruhare mu kuzamura imibereho myiza ya sosiyete. Nk'uko n'igihembo ubwacyo cyitwa na Henri Dunant, ntabwo ari we wenyine tumuhuje, wowe rero uri umuskuti na ba Baden Powell, yego na ba Mother Teresa, yego abo bose ni abantu ubona na za Prix Nobel, byose ni ibihembo bihuriye kuki na inspiration zihuriye kuki ku kuzamura imibereho myiza y'abantu no kubungabunga amahoro muri sosiyete. Ubwo rero icyo gihembo ni ukwinspira ubwacu, ni ukwinspira ariko no kuzamura ubumenyi mu banyeshuri no mu zindi nzego, kuko nakwetse ko hatumirwa abantu bose barebwa n'amategeko. So ibyo rero nkanjye ku giti cyanjye nihereyeho kubimenya no guhanga icyo gihembo nishimwe, ariko ni n'intambwe inyereka ko uruhare rw'umuntu ku giti cye ndetse n'izindi nzego groupe kugera ku rwego rw'abantu ruri hejuru ari ukugira uruhare mu mibereho myiza. Ngira ngo Baden Powell we avuga ko ari uguharanira gusigisi ari nziza kurusha uko twayisanze. Ndumva nabyo bihurira nibyo. Iyo ukurikiranye nyuma y'umwaka icyo gihembo mukizanye, ubona hari amakuru waba ufite ko kaminuza mwari mwaserukiye yaba hari icyo ibyaza icyo gihembo, hari icyo byayifashije? Rwose urumva sina kaminuza gusa, kuko nirushanwa urumva ryangoroba abantu bose, ariko cyane cyane nko kujya ku rwego mpuzamahanga rwa Afurika bituma abantu biga bakanasangira ubumenyi butandukanye n'ibitekerezo bitandukanye. Ibyo rero iyo bigarutse ku rwego rw'igihugu tugerageza kwiga ibyiza ahandi no guhuza ibitekerezo, nuko iterambere muri ibyo riza. Mu rwego rwa Afurika i Nairobi mwari muhari muri ibihugu bingahe? Abatsinze benda batatubwira uko byakurikiranye kugira ngo tujye ku yindi ngingo. Twari ibihugu bivuga icyongereza 11 bya Afurika, wenda ntajya kurunda, ariko icyo navuga cyo nuko aho harimo n'abaserukiye ibihugu byabo bari ku rwego rw'icyiciro cya gatatu cya kaminuza, bivuga masters. Ariko kandi mwe mwaserutse ku rwego rw'icyiciro cya kabiri. Yego. Ariko abandi batsinze ubwo ni ibihugu bitatu, harimo kaminuza y'igihugu National University of Zimbabwe na Zimbabwe, kaminuza ya leta muri Zimbabwe, yego, na kaminuza ya pratique y'amategeko y'igihugu cy'Ubugande cya Uganda, nka IRPD ya Uganda, yego. Icyo ni n'abandi rero ku zindi kaminuza za Ethiopia. Ibihembo bitatu bya mbere byafashe abahe? Abo Zimbabwe, Uganda n'u Rwanda. U Rwanda ngo nihe kaminuza? Yari kaminuza ya Barayiki ya Kigali. Iraq niyo yari hagarariye u Rwanda aho ngaho Nairobi. Baba Adventiste ya Kigali. Okay, ubwo ibihugu bitatu icyo gihatsinze u Rwanda, Zimbabwe na Uganda. Okay, ibindi birakomeza. So rero urebye icyo nicyo navuga, ariko ni igihembo muri make. Mbere yuko tujya ku yindi ngingo, nge mbona n'irushanwa muri rusange bigamije guteza imbere amahoro na protection y'uburenganzira bwa muntu muri ibyo bihe bigoye. Yego, urakoze cyane. Turacyari rero mu bijyanye n'uburenganzira n'imibereho myiza n'amategeko. Twahoze tuganira n'ubushize tugeze kubiganiraho bijyanye na uburenganzira bwo se bubaho mu mategeko. Nshobora kutabivuga neza, reka mbifatire hejuru. Ejo nibwo abadepite basabaga Minisiteri y'Umuryango ku bijyanye n'abangavu baterwa inda. Ubwo iyo tuvuze inda harimo ubuzima, ni umwana,
ni umuntu utwita undi. Hanyuma mu mategeko hakaza bamwe baraziterwa bakiri batoya, abandi bakaziterwa ari bakuru, hanyuma hakabaho n'abazikuramo mu buryo bwemewe n'ubutemewe. Turaza kugaruka kuri ibyo byose dufata uruhande rw'ubuzima n'urw'amategeko. Ubwo ntuza centre d'intérêt yacu ninda, none turebe mu buzima mu mategeko. Urakoze cyane Bwana Karegeya. Reka ntangire nk'uko n'ubundi twagiye tuganira ku yandi mategeko yaba y'umuryango n'ibindi. Reka ntangire nshimira abashinzwe kureba uburenganzira bw'abana, kuko ibyo ari byo byose hari byinshi byakozwe uhereye mu uko igihe kigenda gishira, yaba gushyiraho uburenganzira n'ubu tukaba tubuvugaho. Ni ikintu cyerekana ko hari intambwe ndende tumaze kugeraho mu kubahiriza amategeko y'abana, gushyiraho amategeko abuza cyangwa hana abakoze ibyaha byo gusambanya abana ku gahato, gusambanya abana muri rusange. Hanyuma rero icyo navuga gikomeye cyane ni ku ngaruka. Nk'umuganga ongera udufashe nyine, nk'umuganga icyitwa inda ni iki, gitangira gite kugira ngo tuze kureba noneho nyuma yacyo inda yasamwe ikagera kuba imvutsi, noneho tuze kuza no kureba ngo uburenganzira bw'uwayisamye n'uwavutse. Ubundi inda ni iki kuri sante? Inda kuri sante ni yasamwe. Igihe umuntu yamenyeye ko yasamwe, hari na deba nyinshi zibivugaho, abantu ba diskita ku gihe ubuzima butangirira. Yego, igihe ubuzima butangirira rero ni igihe umuntu yasamwe mu rwego rwa siyansi. Ariko no mu mategeko hari aho tugira ubuzima nabyo ntabwo bijya kure. Ubuzima mu mategeko nabwo butangira igihe nk'icyo. Urugero, mu mategeko nk'ayo abuza kwikuramo inda cyangwa gukuriramo undi inda, ni ukuvutsa ubuzima, niko bigaragara. Ubijyanye mu yindi mvugo ni icyaha cyo kwica ubuzima bw'ikiremwa muntu. Rero inda ni guhera ku munsi wa 0 rwose, ku munsi umuntu yamenye ko yasamye. Yego, ubuzima buba bwatangiye, cyangwa ku munsi yasamye noneho hakaza n'umunsi yabimenye. Aha rero nko mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange nimero 38 bare 2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 mu ngingo yaryo y'ijana na 23, 124 n'izindi ziteganya ibyo byaha. Zisobanura ibyaha byo gukuramo inda, kwikuramo inda no gukuriramo undi inda, ndetse na exception. Yego, itegeko ritatu nakomeje kuvuga ngo ese kuki byageze aho bisabirwa itegeko? Ubundi tubwire gusama, usamye n'usamwe, ubwo buzima muri sante biba bimeze biti? Ni iki gihinduka mu wasamye? Hanyuma ni kuki byagera kugera umwana avutse? Uwo muntu wasamye ni iki gihinduka mu buzima bwe bitandukana nuko yarari imbere yo gusama? Igihinduka ubwo muri sante ndumva bijyana n'umubiri n'imihindagurikire y'umubiri. Yego, icya mbere ni ibyiciro, tugira ibihembwe bitatu. Yego, muri yo scientifique rero ibyo bihembwe bitatu hari impinduka zihariye buri cyose igenda kigaragara. Ariko cyane nk'igihembwe cya mbere, ubwo umuntu asamye hagenda habaho guhindagurika k'umubiri. Ni connaissance izwi, kutangira kugira isesemi, kumva umuntu hari ibisa n'indwara afite, ibimenyetso by'umubiri bihinduka,
ushobora gutangira kwihagarika cyane, kubabara igifu, kuhurwa niko babyita mu Kinyarwanda, ibyo kurya n'ibindi, kuyongera ibiro se n'ibindi. Hanyuma impamvu nkikubaje gutya badukurikiye ntibagira ngo wenda ni uguca ku ruhande, kuki noneho byaba bivuga ngo itegeko rikaza rigira ibyo risabira abatarengeje imyaka 18 baterwa inda, ntibisabire abo hejuru ya 25 muri cadre sanitaire? Umubiri w'uwo muntu utandukana n'uwo amategeko atavuga. Urakoze cyane Karegeya, icyo ni ikibazo cyiza. Amategeko ubwayo muri iryo tegeko navuze haruguru rigena exception zemewe, yego, ibyo bita mu Cyongereza ngo exemption from criminal liability for abortion, cyangwa se kutaryozwa icyaha cyo kwikuramo inda cyangwa kwikurira mu nda. Ubwo bivuze iki? Bivuga ko izo exception zemewe, harimo rero no kuba umuntu ari umwana, ndetse no kuba inda yagira ingaruka ku buzima, kuyitwite cyangwa se utwitwe kuwo kuri mu nda. Ibyo rero kuba abo munsi y'imyaka 18, yego, si naryo tegeko gusa. Ubwa mbere mu buryo bwa sante, umwana w'imyaka 18 aho niho ubushakashatsi bugaragaza ko abana bashobora gupfa babyara benshi bari munsi y'ubukure. Icyo ni icyambere. Munsi ya 18 bashobora kuba bapfa babyara rwose. Yego. N'imiterere y'umubiri ikaba itarakira kubyara, kuko niyo reference ku isi tureberaho. Ariko bikanajyana n'izindi ngaruka sociale nyinshi deviye kuri sante, kuko byose nakugaragarije ko bijyana mu bihereho muri sociale nurangiza ujye no muri mentale. Kuko naho niho ruzingi. Icyambere, ubu umwana w'imyaka 18 bivuga ko aba agomba kuba mu ishuri. Ikindi kinakomeye cyane, socialement, umuntu wese w'imyaka 18 biragoye ko wavuga ko yagize icyo twita consent. Bivuze iki? Ubushake cyangwa kumvikana. Aho niho hakomeye cyane. Icya kabiri rero, uwo ni umwana ugomba kuba arerwa ubwabyo, n'ubushobozi bwo kurera uwo abyaye. Nurerwa wakabaye ari mu ishuri kandi adafite ubushobozi bwo kurera, ubushobozi financieri, do ubushobozi buhereye, ubushobozi financieri, yaba ubushobozi ntabwo aba ari positiona nk'umuntu ugiye kubaka urugo, kuko ubu hari noneho n'ikindi gikomeye cyane cy'uko umwana aba agomba mu migendekere myiza ya societe, aba agomba gukurira hehe? Mu muryango. Yego. Bigaruka kuri bya bindi byategeko ryo gushaka munsi ya 18, ubwo byavuga ngo ese azaba umubyeyi, ese azashaka, izo ngaruka zose. Yego. Amashuri aratakaye, bivuze ngo n'ejo hazaza h'uwo mubyeyi muto cyangwa uwo mwana, mu magambo yabyo ntabwo hashoboka. Yego. Ikindi rero mu buryo sociale gikomeye cyane ni uko ubwo mpise njya nihuse nkajya aba ni nabo rero kenshi, yaba abagaragara nk'ababasambanya cyangwa se nabo ubwabo, nyuma yo kwisanga muri izo ngaruka zose hazamo tendance yo gukuramo inda. Gukuramo inda byose bishingiye urumva umuntu yatwise, aho ndahajyana gato n'abakuru. Yego. Ariko abonye ko imbere bishoboka. Gusa jewe Karegeya by'umwihariko iki sinkemera, kuko gutwita ni kimwe, no gukuramo inda ni ikindi. Gutwita ni ikosa, nabyita ikosa igihe umuntu afite imyaka y'ubukure, ariko gukuramo inda byo ni icyaha. Mu bushakashatsi bwite nabyise ngo ni ukwicira umuntu itungo by'ikosa, noneho wabona yabibonye cyangwa hari ingaruka biteje na wa muntu ukamwica. Nyiri tungo. Ni ukuvuga ngo uko mbigereranya, urabona Karegeya, ufite itungo ndaryishe, cyangwa se ufite ikindi kintu utunze ndacyangisha, ibyo nk'ikosa.
noneho kwanga wenda kubibona nawe ndaje uranyishe nk'icyaha. Iyi niyo nzira rero mbona abantu bacamo. Iyo umuntu asamye wenda atabiteganyije agashaka gukuramo inda, iryo ni ikosa. Gusama mu gihe kitari icyanyacyo, yego, igihe kitari icyanyacyo, yego, nkaho ni ikosa personnel, niko ababibona, yego, ubundi je sinanabibona gutyo, yego. Ariko noneho gushaka kuyikuramo ni icyaha. Ni ugukosoza muri make ikosa icyaha, gukosoza ikosa icyaha. aha, iyo si inzira nyayo. Ingaruka rero habe ku bato habe ku bakuru byo birasa. Kuba atari ku itegeko rirabiteganya kuko hari ingaruka zikomeye, ubwo nta kibazo. Ngiye ndivugira cyane ku bakuru, urubyiruko rukuze, yego, ruzikuramo ku bushake, rushobora kuzikuramo ku bushake, abarengeje 18. Okay. Uti gute rero? N'ubundi ingaruka ziraza zijya gusa. Icya mbere, itegeko riteganya igihano nko gufungwa. Gufungwa ni ugutakaza liberté cyangwa kwidegembya. Umuntu muto ufunzwe ubwabyo ni icyasha, yego, ni igihombo ku giti cye, yego, ni igihombo ku muryango, yego, ni igihombo ku ingaruka zijyanye n'ubuzima zishobora kubivamo. Urugero, yego, urupfu, risk. N'amategeko ntateganya ibihano kimwe bitewe n'ingaruka byateje, yego, cyane nk'uwafashije cyangwa nk'uwashishikarije n'ibindi kuyikuramo, n'uwagiye inama. Binabujijwe cyane, nabyo tuzagenda tubigarukaho, ntitwavuga byose. Hanyuma ubumuga budakira, harimo nko kutabyara, gutakaza ingingo zibyara, cyane cyane ko ibyo bikorwa kenshi bitari professionnel, kuko biba bitari muri za mpamvu za exception 5. Okay? So ubumuga, urupfu, igifungo, gutakaza ibete n'ibindi bishamikiyeho. N'ubumuga no ubuzima muri make ntabwo bw'urubyiruko ejo hazaza k'umuntu uri muri iyo nzira. Muri make hari ingaruka d'ordre mental ku muntu wakuriwemo inda muri ubwo buryo. Ni deviance kuri situation normale umuntu muto w'umwana warebaga futur imbere, donc abaciye mu nzira itariyo. Inzira yarasanganwe ibihindutse. Iyo rero urugero nk'ibihano birimo birakomeye cyane, ariko byo bigamije kugorora. N'ubundi ni ukugira ngo wa muntu agororoke, ariko ubundi icyiza nuko byagakumiriwe binyuze mu kwigisha. Nshimira cyane inzego zibishinzwe, ariko ko zishyira izo mbaraga n'ayo mategeko, ariko cyane nkasaba n'abandi bantu. Hari icyo byasana kuri za ngaruka twahoze tuvuga. Ni ngombwa, ibyo byo ni ihame, amategeko aberaho kugura sosiyete. Umwana wa 20 asamye inda by'ikosa, agiye kuyikurishamo by'icyaha, biramuhamye. Tubwire mu mutwe we, mu gusama, mu gupanga gukuramo inda, mu kuyikuramo, mu kuburana, mu gufungwa, nyuma agafungurwa, ubuzima bwe bwo mu mutwe buhagaze buti? Ubuzima bwe mu myaka 20 guterwa inda, gupanga kuyikuramo bigakunda, gufatwa, kuyiburana, kubifungirwa, none nyuma y'imyaka runaka ukagaruka. Uwo muntu mu mutwe bimeze bite? Ubundi nicyo uwo ni wo mumaro wo kugorora. Ubundi ko kugorora bibaye bigezweho, harimo kwigisha. Igihano, intego y'igihano ni ukwigisha, ni ugukumira ibindi byaha nk'ibyo. Uwo muntu rero abaye agororotse koko mu buryo kugororwa umushingamategeko abitekereza, yaba ari umuntu utekereza kutazongera gukora icyo cyaha. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, yaba ari umuntu ujya inama, wagira inama abandi. Icya gatatu, yaba ari umuntu ushaka gufata undi murongo mushya w'ubuzima.
aha rero ari naho mbwira natanga n'ubutumwa ku bantu bose. Ibi ni ibintu bireba buri muntu wese, ntabwo ari abantu ntabwo ari abashinga amategeko gusa. Ni uruhare rw'ababyeyi, ni uruhare rwawe, ni uruhare rwanjye, ni uruhare rw'abagira uruhare muri uko guterwa inda, kugira ngo icyo kintu no kwigisha cyane cyane ni ibintu bishingiye ku kwigisha, nibyo binakumira n'abahanwa benshi n'imibare n'ibiki. Ndarimo mvuga kwigorora, ese bizagarura na kwa kwicuza kwa wa mwana wari ugeze mu wa 5 segonderi akajya muri ya nzira yose bikarangira agiye afunzwe, tubara imyaka 5 afunguye afite 25, ibyo yabashije gutakaza muri iyo nzira abibana amate mu mutwe we, aje agasanga abo bari kumwe aho bageze, kwa kwicuza byo abigarura gute? Ibyo ni inevitable ku muntu wakoze icyaha icyo ari cyo cyose. Agomba kwicuza, yego, kwicuza, kugira ibyo wahombye watakaje, ariko kugororoka nyako, ubwo aho rero hazira uruhare rwande rwe ku giti cye kwemera kugororoka, yego, abamwegereye, yego, societe civile, abigisha, abaharanira uburenganzira bw'abari n'abategarugori, kwigisha for the good purpose na mentalite nzima, kugira ngo noneho umuntu wakoze icyaha, kuko ntabwo rwose ndi bukundane uhana, oya, ni ihame ry'amategeko kandi ifite umumaro ukomeye. Ntacyo experience ufite se abo bandi uvuze nyuma y'uhana bari mu ngamba, ubibona gute? Umukobwa wafungiwe gukuramo inda yafunguwe, izo nzego zindi uvuze zijya mu ngamba gute? Aho niho navuze ngo mpamagarira, uhamagarira, bivuze ngo kuba uri kubahamagara ntabwo babirimo neza, atari ijana, sinavuga hari icyuho, ni ugukomeza to enhance, ni ugukomeza. Umukobwa wagize ibyago, nushaka uvuge muri rusange, umukobwa wagize ibyago byo guterwa inda, yaba wayikuyemo, yaba wayibyaye, yaba wayikuyemo ntafatwe, yaba wayikuyemo agafatwa agafungwa, abo bantu hamagara, tubafate gute muri societe? Ninde wakora iki, ninde wakora iki? I recommend, yes, abantu bose, umuntu ku giti cye, ababyeyi, amashuri, aba social media influencers, inzego za societe civile, iz'abagore, aba feminist, movement zitandukanye zitwa feministe, guhagurukira iki kintu cyane cyane, ariko kwigisha nibwo twashobora kugabanya imibare, ariko kuzamura imyumvire buri gihe niho biba bishingiye, yabo bagenerwa bikorwa, yabo bana, yabo bakobwa ndetse n'abahungu, tugendeye rimwe. Ntabwo aha twatandukanya, ntabwo twabisepara mu buryo ababaciraho iteka babita nk'ibyomanzi, ababyeyi babaho udukono twabo, abayobozi b'amashuri batabakira iyo bamaze gucutsa, urabaho ubuhe butumwa? Ubutumwa bwana Karegeya, urebye burasa. Ntabwo mbona ko exclusion ari cyo gisubizo, ahubwo bishobora gukomplika icyo kibazo kurushaho. Inclusion y'abo bantu bakaba inclus muri societe, bakongera kwigishwa no guhabwa ihumure no gufashwa mu kongera kubona umurongo w'ubuzima, nicyo mbona cyiza. Ubwo rero byose ngaruka kuri cya kindi, ni uruhare rwacu kubiganira, bwa mbere bwo gukomeza kubiganira, ku buryo n'uwo uvuga Karegeya ugifite iyo myumvire, nta kindi gisubizo gihari twavuga cyamukiza cyangwa cyagira, ni ugukomeza kwigisha, gutyo niyo ntwari ishoboka. Ngiye mu myumvire yanjye se ko numva ahubwo uriya muntu
nabyo niba yarabaye umubyeyi imburagihe agafunga imburagihe agata amashuri ngiye ku bwanjye mba numva yakabaye akeneye attention spéciale agarutse uransubiza iki abameze nkanjye urabasubiza iki ndakubaza gatoya attention spéciale kwitabwaho bidasanzwe yayihabwa ababyeyi société civile environnement niba abandi n'undi twavuze duhamagara dukomeza kwigisha dukomeza kubiganira nabo bose natwe ubwacu tutarinze no kuvuga ngo icy'ingenzi ni ukubihera hehe Karegeya ku rwego rw'umuryango. Yego, nimba ndi musaza we ndamuba hafi nte, nimba ndi nyirarume ndamuba hafi nte, nimba ndi murumuna we ndamuba hafi nte, nimba ndi umubyeyi we ndamuba hafi nte, n'abandi bagakomereza. Yes. Urakoze cyane Delphine, mukunde ntabwo mfata umwanya munini, hari byinshi tuganira. Hari ubundi butumwa waha bakurikiye KOP bagushakaga byo ndabizi. Ubutumwa ni ukubashimira bwa mbere bwo kudukurikira. Icya kabiri, ubutumwa nabaha abakurikira KOP kimwe n'abandi bose. Twatangiye tuganira muri background yanjye n'ibindi, tugaragaza ko amategeko, ubuzima, uburezi, nge nkongeraho n'iyobokamana, intego yabyo ya mbere yakabaye guteza imbere imibereho myiza ya sosiyete no kubaka amahoro. Urakoze cyane. So bakunzi ba KOP rero, Delphine mukunde natwe tumushimire, tuzajya tushaka kanya tubonane nawe. Ni umuntu w'umuhanga, ijwi rye azarizamura, bakunda kubivuga, ariko nagiye mbyumva, ariko azarizamura, ariko uko ryaba rito ryose rivuga binini cyane. Tuzakomeza tuganira. Rero bakunzi ba KOP, ibiganiro byacu nakagaruka, tuzabonana ubutaha. Asante sana.